dutanga amabwiriza rero ku batanga serivisi cyane cyane kugira ngo ntibaremerere abo baziha babwira n'inshingano z'umufatabuguzi ni ukuba inyangamugayo ibyo byo ni inshingano y'abanyarwanda bose dufite inshingano zo kuba inyangamugayo tugomba gushyira mu gaciro tugashakisha amakuru ugiye mu iduka ugiye kugura telefone ngo baguhereze telefone iri mu ikarito wigendere telefone mbese icagirwa amasaha mbere y'uko nyikoresha ese iyi telefone iraka cyane turebe ishaje se ni iyayo shyiramo ndebe ko bikorana ushaka amakuru sibyo dufite n'inshingano zindi zo gukurikirana ibyo tugura wowe kubifata gusa ngo baraguhaye urigendera uravuze telefone uguze 500 nta n'akantu na kamwe kemeza ko uguze muri iryo duka ufite na kuri uwo munsi ni uburangare ni ngombwa ko dukurikirana ibyo tugura cyangwa se niba ugiye mu modoka ufite agakapu kanini umenye aho kagiye shoferi ntakakwaka umenye uko ukakwatse rura uburyo dukemura ibibazo dufatanya n'abahura nabyo dusaba ko uwahuye nabyo arekurama amenya ko yarenganijwe uburyo dukoresha rero ushobora kuduhamagara kuri telefone itishyurwa 39 88 uhuye n'akarengane muri izi serivisi navuze ushobora kutwandikira ibaruwa ushobora kutwandikira kuri imeri yacu ushobora no kwizira kuri rura kutugurikize ikibazo iki n'iki tukagukurikiranira tukagufasha ariko twifuza ko byibura uba ufite ibimenyetso bigaragara kuri serivisi yawe niba waguze byibura ufite fagitire igaragaza ko waguze niba wateze imodoka byibura uba ufite risiti igaragaza ko baguhaye itike ko wishyuye